Nyabutatu nyarwanda ni mwitaba impuru za Seneri Defere ni gihe ni kigakondo yacu gatabarwa. Muribuka dukurwa muri gakondo yacu kubw'abagambanyi bashyirinda imbere gusa. Yenone dusazi ishyanga kubw'abagambanyi bagishyirinda imbere gusa. Ariko abagabo nyabagabo ba Efere ni ku rugamba turakobeje. Ati munyegere bahungu banjye namwe bakobwa ntiribacike. Ati jya mukurira ati ndabereka inzira igana iwanya hangomba gutaha. Ati ishyanga rugo tuhabayeseho muvuka niho mwavukiye mwantwara nemwe. Igakondo yanyu ni rwagasabo rw'imisozi igihumbi. Ati guma guma Rwanda meza rwa muhizi burya baruvuka tuguteza abiri. Ati aho kumugaba ishyanga na bintwari ku rugamba nkavuga ibigwi. Ati ndagusabye sogokuru ntuza ndagamashyo y'ishyanga birakavumwa. Ahubwo uzampera umuhumetso Efere ni maze ibohoze gakondo yacu uzaba ubaye intwari mu bagabo. Ati ubumwe bwanyu buzabageza imbere mu mbere kw'abarajiginywa. Ati natwe abagabo nyabagabo nitwitangira gakondo yacu. Ati uko turi twese tuzambuka. Ati muzibuka ya ntwari z'abafasha kunesha urugamba rw'abagambiriye kutumara. Ati nayo nayindi ni ukubaka inyabutatu nyarwanda maze abaruvuka bakabagana. Bazakarengane n'ubukoloni mu banyarwanda. Twamaganya bativangura na munyagi. Tinde mbere ni ntaguruteye uratabaye. Urabagabo babagabo muzaduhishamo. Yarahagurutse gahutuka mu gasati sokuru yari isusa nkabibamba. Maza kobera icumu n'umuheta ati ku rugamba rwa Efere ni ngiye imbere. Muzukuru wa Rukara rwa Bishingwe ngo abyumva ati ndi mudatenye itabaro. Ati asogokuru ku rucunshu ya yababereye ibamba. Ati ngata yataye ubuja n'ubukoroni ragahera iyo mu Kinyaga kwa Nyamuzinda. Ati aho kubona ubuhake bugaruka nazira icumu mba ndoga Bishingwe. Inyabibwa mu Nyambo umututsi wo mu Basinga ngo abyumva ati ntimunsiga mwabagabo mwe. Atutajyana na Efere ni ku rugamba yakwitwa ikigwari. Bazakarengane n'ubukoloni mu banyarwanda. Twamaganya bakivangura na munyagi. Tinde Efere ni ntaguruteye uratabaye. Urabagabo yaratwambukije kizigenze ngo tugere mu Ryanyungwe mu Misabe na Nyabimata ruracakirana. Abagabo nyabagabo ngo tugere mu Bweye na Nyaruguru tubahata umuriro. Maze narumikwa za Efere nidukora hasi twikura umuhumetso twivuga ibigwi. Utindi kibatsi cy'umuriro mudatenye urugamba uducakiranye ntidusigana musigame imvune nka musigira intera agasigara mu gahinda. Musaza ndagano ngo abyumva ati subira wivuge wa mugabo we. Ati wivuge we. Ati umurindi wanyu turawumva muri bene kanyarwanda. Ati ntiwibeshye ndi urugori rw'ababyeyi mu mpinga kwa Mutabazi. Ati nkabisuka y'umujyojyo mudatinya ibihuru n'ibishanga umwuzukuru wa Sebahinzi mu Manyovu. Ati ndingabigaba abagabo mudatinya urugamba ntabaye uru Rwanda. Ati nkabirya ingo birya musatirizo wasimbutse imitego y'ababisha igihumbi wehe. Ati nawe ry'umuheto nk'abantu twa Seneri Defere n'umutabazi w'abanyarwanda.
Ndaba sorote ntebe na byeri. Ariko nzatanga umuhumeto ku rugamba rwa FRN. Sizitwa ikigwari. Oya ntumpige ntwari we. Kuko nzaheba byose ntanga umuhumeto ku rugamba rwa FRN. Ntazabura ijambo. Ndi munzi ndabizi. Nzarya bitya ntanga umuhumeto ku rugamba rwa FRN. Maze nzatahe mu bambere.